Ese ubunyabuzima? Jesus is Lord. Wakwibeshya se nanjye nkakwereka ewe ziriwe nta Gatoba kamaguru. Ntukamenyere. Ntukaruciye mu rutoki. Ntanazikubita ni wowe. Wa mutubu we. Nta mazi niba ndi umuturi igikeri. Wamuhariwe. Wese urabyara? Njyewe nabyara. Uriya mwana ntabwo ari uwawe, utazanamwita iwawe. Nuwa- Mubyaranye nandera. Njyewe ibintu uba umbwira byose mbisubiyemo nawe nkusomye nguge. Asome basiga hambere. None igihe nahereye nkwihanganira ngo ntabwo dukana gapfutse umusatsi kabehuruka gahumeka isigaye gapfutse yuhagiye kabura umwuka. Ariko si mama cyusa kuko uranze ungaraguje agati ngo cyusa umwana mbizi neza nibyariye, ngo ntabwo ari njye wamwibyariye, ngo ntabwo ari uwanjye koko. Mana mana, naruha ku isi yose. Mama cyusa, ibintu buri kunkorera ni ibiki koko? Nta kindi bibagiwe, sinshaka gukomeza kumbaza ubusa. Ibyo nakubwiye niko kuri kandi nta kindi ufite cyo kurenzaho. Ariko usibye ko Imana yandinze kuba nakwitukira umugore wanjye nishakiye, nagushatse ngukunze, Imana yari abiyindinze mu kanya ntunutse ngo ndi imbwa koko. Imbwa akantu k'imbwa wapi kabisa. Imbwa gusa se ahubwo ko uri umusega? Imbwa naba n'imbwa zibasha kurinda ibipangu by'abakire, wowe urutwa n'imbwa. Ahubwo nabwira ngo genda urinde igipangu cy'umukire bakayihemba nkarya ubona uhagaze gusa. Mama cyusa, ngenda reba mbo nkabona kukubwira nabi, yewe nambaye nkawe reka. Wowe igisa gutyo nk'igikeri kigongewe n'imodoka mu muhanda se ubaye iki? Ntabwo ubaye nkanjye ngo bagire ngo rero wakije ishyano nkawe njegera. Noneho kugira ngo ubone ko ndi na seriye, fata amahero yawe ngo ni impeta wa shyano we. Soni igicucu nkawe, ubundi wowe uri waranzengereje ndakwihorera ugira ngo ngiye mpanye nawe njegera gusa imbesire mbi. Ariko Imana yandinze gutukana we. Imana rwose ni nziza, sinakwitukira umugore wanjye nishakiye. Wanshakiraga iki? Wigeze nkuhamagara ngo uze unshake? Njyewe ibintu uba umbwira byose mbisubiyemo nawe nkusomye nguge. Asome basiga hambere. None igihe nahereye nkwihanganira ngo ntabwo ntukana gapfutse umusatsi kabehuruka gahumeka isigaye gapfutse yuhagiye kabura umwuka. Usiwe neza. Kirirwa ubashya agahambere. Iyi, dore, hey. Ese Ntabwo nari mugore namenye ko ari mwebwe. iyo utiyubashye ntubahe n'umugabo wawe. Uyu mugabo nawe yarananiranye, niwe wari uri kuntuka, ni wowe. Oya, ndebera ibintu dutunze muri zino ngo twatwishakiye, umugore ngo naramwishakiye. Ese ko mperuka muri aba baturage batagira akavuyo byagenze bite? Nawe Uyu ndebera. mugabo aza yasinze, niwe uri kuzana amahane mu Nawe ndebera. Aya mugore. Asanze ndi kwikuburira. Ese ubu nzize iki? Woje unuka. Ah, wait. Ubu nzize iki? Rero mbabarire pe, uyu mugabo yarananiye, nta mahoro aba muri uru rugo kandi byose biterwa n'uyu mugabo n'ishati. Gashaka uburirwa kapfutse umusatsi gahambira kareba inyuma.